nshuti bavandimwe mukurikira chaine yacu ibyayishuye Line TV. Nongeye kuza imbere yanyu n'umukorana ukorera bushake, modeli Ascension. Muri iyi minsi twakomeje kwiga, twakomeje kungurana ibitekerezo ku mategeko y'Imana. Twabonye amategeko anyuranye, tubona yuko uburyo dutuye tuyafata aribwo ariko kandi tuyasomye neza kurushaho cyangwa tukumva neza icyo Imana ishaka kutubwira muri aya mategeko, twarushaho kuyakunda no kuyubahiriza. Nagira ngo nshimire abantu bose muri iyi minsi bahagurutse bagahaguruka kugira ngo dukore uyu murimo. Ibyo bigaragara ku musaruro dufite, kuko abantu bayobotse ibyayishuwe NTV bariyongeye mu gihe gitoya, buri wese ku giti cye uko yagiye dufasha, uko agenda dufasha. Imana imumugisha, Yezu amwishurire, Yezu amwagurane natwe, amwagure muri uwo murimo. Uyu munsi rero mu mategeko y'Imana ndagira ngo nkomeze mvuga ngo ntuzifuze. Iryo naryo ni itegeko ry'Imana, ubwo ndaza kurivuga ku buryo burambuye. Ariko noneho ntuzifuze, ndumva bitari bworohe, ni na mpamvu ngiye gutangira ku kantu tumenyeranyeho. Ngira ngo muzi kenshi aho umuntu akubwira ati nuko agakiza kagize imbwa, nuko agakiza kangize imbwa mba ngukubise, nuko agakiza kangize imbwa mba ngututse, nuko agakiza kangize imbwa mba ngize gutyo. Uwo muntu ukubwira gutyo, noneho tekereza uwamuha ubushobozi umugani wa rugamba Siriyani nk'ubwa Amerika, akamuha ubukungu nk'uburayi na Amerika, akamuha imbaraga za gisirikare nk'iz'Ubushinwa cyangwa se Uburusiya, uwo muntu mu by'ukuri yabigenza ate? Ni ukuvuga ngo uyu munsi hari ibintu byinshi dushobora cyangwa se dutekereza ko dushoboye bitewe n'ubuzima tubayemo. Ubwo yenda ndaza kubigarukaho hasi, ariko nshobora kwicara hasi nkakubwira ngo sinkunda abagore kandi wenda ndi ikirema. Hari ubu ngubwo nuko ntakunda abagore cyangwa nuko mfite uburwayi bw'uburema. Ibyo rero ni ibyo ngibyo no kwibaza, ndamutse mfite iki? Ngifiteho ubushobozi n'uburenganzira, ngifiteho ubutegetsi n'ubushobozi, kuki ntakora kiriya, kuki nakora kiriya? Aho n'ubumenya niba koko utifuza, niba uhagaze mu gakiza cyangwa utagahagazemo. Kuko abenshi bakubwira ngo barakijijwe iyo umuhaye amafaranga cyangwa ubukungu cyangwa ubushobozi, nyuma y'amezi angahe uramushaka ukamubura. Ni ukuvuga yuko uwo nguwo wamucira umugani uvuga ngo akagabo gahimba kandi kataraza. Uyu munsi rero nituvuga ngo ntuzifuze muri ubu nseke, kuko ntabwo ndimo kubona nk'umugabo inkumi zacu iruhande ifite inyuma heza akanirwa guhindukira. Ntabwo ndimo kubona ukuntu umugore azajya mu isoko cyangwa se azaca imbere y'amaduka akanirwa kureba ibitenge bimanutsemo. Ntuzifuze. Ntabwo ndimo kubona ukuntu umuntu azicara ngo ananirwe kwifuza kugira umwanya mwiza mu buyobozi, umwanya mwiza mu itorero, umwanya mwiza mu kazi. Ntuzifuze. Mbega itegeko rikomeye, mbega itegeko rikomeye. Nk'uko namye mbibabwira rero, amategeko iyo uyasomye arakomeye, ni nayo mpamvu rimwe na rimwe abantu bayatera umugongo ntibashake no kuyubahiriza na gatoya. Ariko se ntuzifuze ninde koko utifuze? Tuvuge ibintu tubyibaze. Ninde utifuza? Kwifuza birimo ibintu bibiri. Icya mbere ni kwifuza, ni ukwifuza bijyana ku kibi, ibyo babyita convoitise mu Gifaransa, cyangwa se kwifuza kujya bijyana ku kintu cyiza, ibyo ngibyo babyita désir. Ubwo kugira ngo bivuga ku buryo bworoshye, uwifuza ku buryo bubi ni wa muntu wifuza ikintu gituma aguma ku isi cyangwa kimufatisha ku isi, kimujyana mu bukozi bw'isi, cyangwa se akifuza ikintu kimuha imbaraga zituma ari we wenyine wumva ariho kurusha abandi. Nguko kwifuza kubi. Naho uwifuza yifuza ikintu gituma atera imbere muri we,
ateze imbere bagenzi be, atera imbere mu rukundo afitiye Imana, buri wese niyifuze gutyo ndabimushyigikiyemo. Ariko kugira ngo umenye neza uko uhagaze mu rwego rwo kwifuza, ikintu cya mbere wagombye kureba ni iki? Ni ukwibaza ngo nta kintu na kimwe kimbuza, ni iki nakora cyangwa ntakora? Ngiye kubaha urugero. Niba uyu munsi nta tegeko rimbuza, niba uyu munsi nta dini rimbuza, niba uyu munsi nta muturanyi umbuza, niba uyu munsi nta umutima ibyo nkora byose n'ubushobozi bwanjye mbufite ariko nkaba ntafite ikintu kimbuza, icyo gihe iyo ukoze ikintu cyangwa ntugikore ujye umenya yuko uhagaze mu butware bwawe, mu butware bw'ijuru. Ngiye kuba wenda nk'urugero, niba ndi mu rugo ndi njyenyine nta muntu uhari, ndi kumwe na frigo yuzuye, yuzuye ibiryo, yuzuye inzoga, yuzuye sinzi ibirimo, singira uwo mutima cyangwa uwo mururumba wo kujya kubikoraho nka wa mwana, icyo gihe ndumva mba nicaye mu butware bwanjye. Kubera iki? Ibyo bintu nabyibujije, ntawe nsuko mbibuze, nabyibujije, ntawe mbicura, nabyibujije, ntawe nshaka kuzabyereka, gusa ni uko umutima wanjye utabishaka cyangwa se ubushobozi nifitemo bunyemerera kurwana nabyo. Ngiki icyo bita rero kumenya kurwana n'ibyifuzo byacu. Ni icyifuzo wowe utsinda, ni icyifuzo wowe ushobora gusohokamo utagendeye ku maso y'abandi cyangwa se kuvuga ngo ndi buta icyubahiro. Muri makeya rero, singiye kuvuga nk'aba badamu bagenda wenda bifuza kuba bakambara n'ubusa kugira ngo byose tubirebe. Icyo gihe uramutse ukuyeho hari abamureba cyangwa ibimureba, ese yakambara ubusa burundu cyangwa yahitamo kwambara? Nguko uko ugenda umenya icyo umuntu yifuza, ni ikintu ukora utitaye ku maso y'abantu cyangwa se amaso ayo ari yo yose. Kwirinda rero ibibujijwe n'amategeko cyangwa se kwirinda, ni ikintu Yesu yongera kutwibutsa, akitwibutsa ashishikaye muri Matayo 5. Ubwo wenda ndabasomera avuga ngo, nimwumvise ko byavuzwe ngo ntugasambane. Ngewe ndababwira ngo ndababwira yuko umuntu wese ureba umugore akamwifuza, mukumbe neza, akamwifuza, aba amaze gusambana nawe mu mutima we. Ubwo mutekereze inshuro ngewe ndimo kubavugisha nsambane. Ijisho ryawe ry'iburyo nirigushuka rikagukugusha, rikakugusha, urinogore urite kure. Sinzi impamvu ngifite amaso. Ibyiza ni uko wapfa ijisho rimwe biruta ko umubiri wawe wose wajugunywa muri Genome. N'ikiganza cyawe cy'iburyo nikikugusha ugice ugite kure. Ibyiza ni uko wabura urugingo rwawe rumwe biruta ko umubiri wawe wose wajugunywa muri Genome. Aya magambo ndimo gutekereza ko umuntu utaracumuzwa n'ijisho aze gutera agatoki hejuru. Turareba tugacumura, turatekereza tugacumura, turagera tugacumura. Ariko noneho nge nsubira inyuma gatoya, ibirenge ndabicumuza by'umuntu ashobora kurwana nabyo, ariko si ibyo jisho uzarigenza ute kudashobora kuzabaho utareba. Hari umuntu ugeze gutera urwenya avuga ngo, ariko wibuke ko Imana yaguhaye amaso ngo urebe, ariko iguha n'ibihenehene ngo ujye uhumiriza. None se icyo ni cyo gisubizo ngiye kubaha uyu munsi? Oya, igisubizo ni ikihe? Igisubizo ni ukukuru kukubwira yuko hano heza arimo kukwibutsa iki? Iryo jisho ryawe ni ibitekerezo. Ijisho ni ibitekerezo, nicyo binavuga muri Bibiliya, ariko ubwo ntabwo aricyo ndimo kuvugaho. Niba rero ijisho ryawe ibitekerezo byawe, none ubwo kuba ari ijisho ry'iburyo ni ibitekerezo byahindutse ibikorwa. Ni ukuvuga ngo icyo utekereza iyo ugihinduye ibikorwa kiba kibaye icyaha. Ni nayo mpamvu rero kugira ngo ubashe guca ikibi kitarakura, ugomba kugabanya cyangwa se ugomba kurwana n'icyo gitekerezo mbere y'uko gihinduka igikorwa. Ni kimwe na hariya iyo wakubwiye akaboko, akaboko n'imbaraga z'igitekerezo, n'imbaraga z'igitekerezo ni igitekerezo, ariko noneho akaboko k'iburyo
ni igitekerezo cyahindutse igikorwa noneho byongereho igikorwa gifite imbaraga. Murumva rero ko y'ibitekerezo byacu tubigaburiye tukabyonsa bigakura bigahinduka ibikorwa, ibikorwa bibi ntakabuza ko tuba turimo kwegereza tugenda tujya gehenome. Ubwo rero icyo Yeza duhagurukiriza hano ni ikihe? Nicyo kurwana n'imitekerereze yacu, hatoye imitekerereze yacu idahinduka ibikorwa. Ntuzifuze umugore wundi. Nanone kwirinda, Yezu yongera kubigarukaho uburyo bwo kwirinda, avuga ati muri Matayo 15:11, ubwo ndongera nsome Matayo 15:17, gukomeza. Yezu arongera akavuga ati ikijya mu kanwa si cyo gihumanya umuntu, ahubwo ikiva mu kanwa ni cyo kimuhumanya. Ntimuzi yuko ikintu cyose kigiye mu kanwa kijya mu nda kikanyura mu nzira yacyo, ariko ibiva mu kanwa biba bivuye mu mutima, nibyo bihumanya umuntu. Kuko mu mutima w'umuntu ariho haturuka ibitekerezo bibi, kwica, gusambana, guheheta, kwiba no kubeshyera abandi n'ibitutsi. Aha nanone ikijya mu kanwa mu rwego rwa Bibiliya, ubwo nabyo ubundi umuntu azagenda bivugaho gahoro gahoro, ikijya mu kanwa ni igitekerezo. Igitekerezo ntabwo ari cyo gihumanya, ahubwo ikiva mu kanwa ni ukuvuga mu mutima. Uko uriya Yeza abivuga, ikijya mu kanwa ni igitekerezo, ariko ikijya mu mutima ntabwo ari igitekerezo. Ikiva mu mutima ntabwo ari igitekerezo, ni igikorwa. Ibintu byose bivuye mu mutima biba byamaze kuba ibikorwa. Ubwo rero murumva yuko kugeza uyu munota Yeza aranyemerera gutekereza, kabone nawe natekereza ibibi, ariko akongera akanyibutse ko ngomba kugira imbaraga zo kurwana ibyo bitekerezo, kugira ngo hatoya bitagenda bikagera hehe mu mutima. Kuko icyageze mu mutima gihinduka, iyo kivuyemo kiza ari ikintu kibi. Nibyo hano Yezu yongera kutwibutsa. Ntuzifuze, reka tubyo icyo Bibiliya iryo tegeko rivugaho, ni muri mwimuka Misiri cyangwa kuva 2017, barakuvuga ngo ntuzararikire inzu ya mugenzi wawe, ntuzararikire umugore wa mugenzi wawe, cyangwa umugaragu we, cyangwa umuja we, cyangwa inka ye, cyangwa indogobe ye, mbese ikintu cya mugenzi wawe icyo ari cyo cyose. Iri tegeko murubumve ko ritari abagore, kuko nta mugore wagombye kurangamira umugore wa mugenzi we, uretse amajyambere yadutse yuko umugore abana n'umugore, umugabo akaba n'umugabo. Ntabwo ari ibyo nje kwigisha, kandi ndi muntu mu batabyemeye cyangwa se babirwanya. None reka nsubire inyuma gatoya. Iri tegeko nk'uko mpora mbibabwira, amategeko areba buri muntu wese, nta tegeko rireba abagore, nta n'irireba abagabo. Iri tegeko rero bakuvuga ngo ntuzararikire inzu ya mugenzi wawe. Aha ngaha musubire inyuma gatoya, udusubire inyuma gatoya muri ibi turimo, turangije amategeko areba umuntu. Kuko amategeko y'Imana arimo ibice bibiri. Igice cya mbere ari nacyo cyari ku ibuye rya mbere ry'iburyo, ni igice cy'Imana, nari amategeko ane tugomba kubahiriza kugira ngo twiyunge n'Imana. Igice cya kabiri, amategeko atandatu akurikiyeho, nareba umuntu na mugenzi we. Ubwo rero iyo urebye uburyo rino tegeko ryubatse, urasanga rimeze neza nk'itegeko ry'isabato. Ubwo tuzagenda tubibona, ariko abakurikiye uburyo nabasobanuye amategeko yabanjije, mwabashije kubona yuko abanza kuvuga ikintu gisanzwe cyo mu buzima bwa buri munsi, akavaho akavuga ibintu by'ijuru, bikarangira avuze Imana ubwayo. Mwibuke kandi nkunda kubibabwira, muri Bibiliya ibyanditsemo byose bivuga Imana n'ingoma yayo n'abana bayo, nta kindi kintu cyanditsemo. Ubwo rero iyo akubwiye ngo ntuzifuze umugore wa mugenzi wawe, ntuzifuze inzu ya mugenzi wawe, na biriya byose adukoreyeho umurongo, mwibuke ko no ku isabato bavuga ngo ntuzakoreshe umugaragu ntazakore, umuja ntazakore,
inka yawe ntizakore, indogobe ntizakore, n'ikindi kintu icyo ari cyose ntikizakore, yaba kongeraho yuko inzu yawe yose itagomba gukora. Ibyo ni isabato. Murumva yuko iri tegeko rifite ikintu kinini kinini bipfana n'isabato, kandi ibyo byose bifite impamvu. Umunsi tuziga itegeko ry'isabato muzabasha kubibona. Ariko noneho mbasobanure nihuse, iyo batubwira yuko utagomba kwifuza inzu ya mugenzi wawe, ubwo ndafata inzu ijyana n'umuja, ikajyana na kiriya kimasa. Inzu ijyana n'umuja n'ikimasa, byose bisobanura ibikorwa biganisha ku cyiza, uturutse ku cyo hejuru ukagera ku cy'inyuma. Icyo hejuru ni inzu, icyo hagati ni umuja, noneho icyanyuma ni kiriya kimasa. Naho uriya mugore, umugaragu n'indogobe, byo bikaba bisobanura ukuri uturutse hejuru, urwego rwo hejuru kugera ku rwego rwo hasi. Murabona yuko bishoreranye ari bitatu, ubwo ni ukuvuga ko ari bitatu birebana n'icyiza, n'ibindi bitatu birebana n'ukuri. Ibyo uko ari bitatu barongera kukwibutsa ko utemerewe kubisenya, haba muri wowe cyangwa muri mugenzi wawe. Icyo muri makeya ino tegeko ririmo kuduhamagarira, tukibuka yuko umubiri wacu ari urusengero rw'Imana, ni ukuvuga ngo n'ibirimo byose ni iby'Imana urwego rwo hejuru. Nicyo nicyo wakubwira, ntugomba gukora ku bukungu bw'Imana. Ntuzifuze rero inzu ya mugenzi wawe, ntugomba gushaka gusagarira icyiza Imana yashyize muri mugenzi wawe, ntugomba gusagarira icyo cyiza, icyo mu rwego rwo hejuru, icyo mu rwego rwo hagati, n'icyo mu rwego rw'inyuma. Izi nzego tuzagenda tuzibona, aho muzabasha kumva ko ni nacyo bijyana nacyo. Imana Data, Mwana n'Umwuka birajyana. Izo nzego nanone ni kimwe na uko batubwira ngo mubatizwe ku izina ry'Imana Data na Mwana n'Umwuka. Izo nzego nanone bijyana n'iki? Bijyanwa n'uko dufite umuherezabitambo, tukagira umwami, tukagira n'umuhanuzi. Ibyo byose bigomba kuba biri mu muntu umwe, ntabwo biba mu bantu batatu. Nk'uko Data, Mwana n'Umwuka biri mu kintu kimwe, cyangwa mu mboneko ijambo ikintu. Nuko rero tubisubiremo, ntuzifuze. Mwumvise ko bitoroshye kutifuza, ariko haguruka urwane. Ubuzima no kurwana, cyangwa se haguruka wegere Imana, uyegere igusobanurire, igufashe uko uzabigenza. Ubwo rero ntabwo tugomba gukora ku bukungu bw'Imana, nicyo rero itegeko ritubwira. Ntabwo ari ntuzifuze gusa, ahubwo ntugomba no gukora ku bukungu bw'Imana bubitse muri mugenzi wawe. Ubwo rero tugiye kureba muri Luka 3:12, batubwira ko abantu bamaraga kubatizwa na Yohani bamubazaga ibyo bagomba gukora, akabasubiza ati, ubwo wenda ndahera ku wa mbere, abasoresha bamubajije basubije iki? Yarababwiye ati, ntimugasoreshe ibirenze ibyategetswe. Muri makeya ntuzifuze. Abasirikare nabo baramubaza bati, twebwe se dukora iki? Arabasubiza ati, ntimukagire uwo murenganya n'uwo mubeshyera, kandi munyurwe n'igihembo cyanyu. Umuntu unyuzwe, umuntu unyurwa n'ibyo afite, umuntu unyurwa n'ibyo atunze, ni urugendo rworoshye rwo kubahiriza itegeko ntuzifuze. Ubwo rero aya mategeko areba abantu turayarangije, nariya 6, ntuzice, waso na nyoko, ntukibe, ntukabeshye, ntugasambane, ntukifuze. Ariko kuko twagiye tuyabona, twabonye ko aya mategeko yose ahaguruka ku Mana aza ku muntu, cyangwa se agahaguruka ku muntu agarukira ku Mana, ntabwo ari amategeko ya gisivire nk'uko twabivuga, ahubwo n'amategeko y'ijuru aridufasha guhura n'ijuru. Reka rero dukomeze tuzirikane ko aya mategeko ibisobanuro byayo ari nabyo bisobanuro dusanga muri Bibiliya yose. Nta kindi dusoma muri Bibiliya uretse gusa ibigerebana n'aya mategeko, bibiri izenguruka kuri aya mategeko. Reka rero dusabe nyine dukomeze duhishurirwe, yeza twagure, yeza twigereke,
kandi dusenge tujya duti Yesu we nzira ukuntu ubugingo komeza uhaze imitima imitekerezo yacu buri gihe cyose kandi n'imitima yacu kujarajara ihoraho ineza yawe ihoraho ikamyo yacu ari muri wowe mugire ibintu byiza.